kurikira gahunda za BTN TV nyuma y'izindi gahunda zose zabaye tukari twamaze kugera muri Sports Zone yu wa gatatu tariki 10 na zinga seri tariki 18 harudi minsi 10 n'inga ariko bwo 10 na zinga harudi minsi 10 harudi minsi 12 kugira ngo 13 ariko kwezi kuzagira minsi 33 numwe ntacyo harudi minsi 13 kugira ngo ibarira tarani nawe harudi minsi 13 kugira ngo kwezi kurangire ariko kandi harabura umunsi umwe n'igice kugira ngo twinjire muri weekend. So ubwo rero tukaba twamaze kuba tugera muri Sports Zone yo gatatu rero tuje kuganira sport kabisa. Ubwo rero tukaba tuza kuba tuganira mu buryo bugiye butandukanye turaza kuba turi hano cyane mu Rwanda turebe gahunda ku nzimeze mu Rwanda maginga ya kugeza ubu ngubu ni hari ibintu bimeze bisa n'ibirori mu mikino y'intoki. Mu mikino y'intoki kuko ari bari bigaragaje. Batsinze match ya kabiri mu gikombe cy'Afrika. Mu gikombe cy'isi ikipe y'u Rwanda yatsinze. Ese yikarifiye yavuye mu matsinda? Matsinda. Ifite match n'abongereza turaza kubireba. Turahavara. Urumva? Tuze kuva aho ngaho tu turebe muri cyane uko byifashe. Mukino wa cyane rwose Algeria yarayibonye itike. Yatsinze Ethiopia bigoranye ariko Ethiopia ikaseri kweli. Urumva? Tuze kureba muri championnat ya Maroc mangwende wacu bimeze bite umunsi arakina. Tuze rero Ese Maroc iri gukina? Nuvuga ngo amakipe afite abakinnyi batahamagaye mu kipe donc niba ufite nk'abakinnyi bahamagaye muri ekipe nasiyonali bagiye muri cyane ariko uko ukabona ntacyo bigutwaye wakoresha abahari cyangwa se ukabona kurusha mu ikipe yindi ya kabiri nta kibazo urakina aho ngaho ni sawa cyane. Ubwo rero tuze kuva aho ngaho tujye muri Premier League umunsi irakomeza bakina imikino y'ibirarane by'umunsi wa karindwi. Ubwo rero turaza kandi kuba tuganira ku kipe Paris Saint-Germain igomba guhura n'abeza bo muri Arabia Saudite barimo Cristiano Ronaldo wa Brasil yamaze kuyicakira ni we uzaba uyoboye bagenzi be beza kuri Ramira Championnat ahura na Messi ku munsi w'ejo saa moya. Match y'umuriro izabera kuri King Fahd International Stadium ahabera match ya Barcelona na Real muri weekend. Ubwo aho ngaho niko bimeze turaza kandi kuganira ku kipe ya Gasogi yamaze kubona rutahizamu kuvuye muri Cameroon nayo igenda ibikora gake hanyuma tuzi kureba imikipe ya Rayon. Ubwo turaba tuganira ku makipe ugere kwitegura shampiyona Rayon Sport gahunda yo gusembera ikomeje kwibera ikibazo akareka makarebwe ati iyo match muzakina na Musanze ntabwo izabera hamusha kandi ntizabera hajya polisi izakina ryari iyo izaba yasohotse polisi izaba yasohotse izaba yasohotse yagiye numva izaba iri kumwe na Gorilla yakira mu Bugesera polisi iri mu Bugesera. Hanyuma muri Reyo nabo bahise bavuga ati Reyo Ferwafa iyi match reka tuyigire ikirarane bya birarane byabo kandi urumva. Hanyuma Musanze yarigiye guprofita gahita ikuraho direct yarigiye guprofita kubera ko Reyo Sport idafite mbirizi se. Hanyuma kandi turaza kuba tureba ese bimeze bite ubundi ikibazo tuzikora ku ikipe ya APR mukanya irakina match ya Mikari. Ikipe ya APR rero iri kwitegura mukura irabikina n'ikipe ya Bugesera mukanya saa cyenda. Hanyuma kandi nako ku munsi w'ejo ikipe ya AS Kigali nayo yigaragaje itsinda ikipe ya Interforce ibitego bibiri ku busa umukino w'inshuti babiri hari kuri stade ya Kicukiro hari mu karere ka Kicukiro n'ubundi. Ubwo rero tuze kuba tubirebaho kabisa turi ku gahunda zifashe hano mu Rwanda. Ubwo rero turaza no kuba twitsa kuri ya mikino y'intoki. Ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe. Hanyuma mbere yuko dutangira ingingo imwe nyuma y'indi reka tumaze dukurikira ubutumwa bwa Intraco Feeds na Sofarite hanyuma tugaruke twifaza izinga kuri Gorilla Games na Sana Juice tunakomeza ikiganiro cyacu muri rusange. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intraco Feeds kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intraco Feeds iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Online business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye. Mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera, Sofa Light Business irakwereka ubusirimu bukwiye iwawe. Baraguha urugi rubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza. Bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi. Sofa Light Business ni kukinamba kuko arompwe kari ku
muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa arebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofa Light Business World of Furniture. Yes, twagarutse rero muri Sports Zone ya gatatu ndi kumwe na mugenzi wanjye Serge Kayitare Nsabimana. Hari bumoso bwanjye ubugabo ari kuri screen babona ko umeze neza. Ari kubibona se si muri Made in Rwanda. Muri Made in Rwanda. Urumva. Iyi ni impano nahawe munsi umwe na Ruremase. Oya. Iyi ni impano nahawe na wa mu ya Rwanda kazi witwa Ange. Se Ange ari. Nyuma yuko abivuye mu gari nimba ari muri ministeri nimba ari. Rahantu muri ministeri ukuntu. Okay. Ame ako yari yambwiye ngo jonza ngo munsi nje kubareba. None wabyanze. Oya, kanne se ndeka kazi. Yego. Ndeka kazi nje nyuma yako. Oya, ubwo ngo twazabona. So, muri kiganiro to muri kiganiro to turi kumwe na Gorilla Games kabisa, iyi ni company ya mbere irabanzika nikurikira mu gutega ku mikino ikora hano mu Rwanda. Niyo company ya mbere ushaka kubettinga utiri uva mu rugo. Utiri uva aho uri hose urakanda kanyeri 8-7 akadirishya ngo ukoresha uburyo busanzwe utari bwa internet. Niba ukoreye kuri murandasi ni @play Gorilla Games, play ya play nyine yo gukina Gorilla Games ni gana o na rangufi Gorilla Games ni gana o na rangufi na R ndende ebyiri urumva amwe na ugashyiraho na a ugashyira ijambo game ugashyiraho s games Games nyine ni y'imikino. Ubwo rero ibintu bikagenda neza cyane. Ubwo rero ushobora kubettinga muri gahunda yabo ya Bet Builder, ushobora kuba ufite amafaranga 200 kuri konti yawe ya Gorilla Games. Kandi umunsi ndabona hari. Hanyuma ukaba wabettinga imikino itandukanye. Amafaranga ndabona umunsi hari. Na Gorilla Games. Hanyuma rero ku bindi bisobanuro cyangwa se ku bundi buryo ushobora kubettingamo no buryo bwa weekend jackpot aho baguhereza gahunda y'imikino runaka. Urumva? Babwira ati wenda dufite match 5. Vuga uko ziri bugende nibigende gutyo. Turabwa miliyoni 7. Weekend jackpot. Vuga uko biri bugende. Uko biri bugende bakwiriye miliyoni 7. Turabwa miliyoni 7. Wowe ushyira amafaranga 500. Ngo ngo bashyira bashyira ku ipari. Bazana ipari. Baba ku ipari. Baba tegura ipari. Ngo ati ipari iriho amakipe 5 na match 5. Uko vuko bizagenda. Ziriho match 5. Vuga ngo ni game. Ya mbere wenda baranganya. Yego. Ya kabiri wenda baza kujyamo ofu ya gatatu n'igice wenda indi ikipe iratsinda cyangwa se ziraza kwinjizanya cyane ubwo wowe icyo ukora rero ni ukuba wabivuga hanyuma bakaba rero baguha ayo mafaranga miliyoni 7 hari mu cyo bita weekend jackpot. Kandi usanga rero niba ukeneye ibindi bisobanuro hari muri Gorilla Games hamagara 0788 383 0809 8383 09 383 09 iyo nimero ya Gorilla Games. Ishobora no kuba joininga kuri social media platforms zabo ni Gorilla Games Rwanda. Gorilla Games Rwa. Gorilla Games ra nawa hanyuma rero ukaba wabandikira ukabwira uti bimeze bite. Hanyuma rero nk'uyu munsi mu mikino ya cyane ikipe ya DR Congo urabizi ko saa 12 yakira ikipe ya Ivory Coast cyangwa se Cote d'Ivoire. Acira biryoshye. Acha ikomeye cyane. Congo gutsinda kubeka 251 mugiye gutsinda kwa Cote d'Ivoire kubeka 315 mugiye cyo kunganya ari 299. Senegal irakira Uganda guhera ku isi saa 3 gutsinda kwa Senegal ni 2022 mu gihe gutsinda kwa Uganda Cranes ari 3:36 kunganya kwa makipe yombi ni 3:15 iyo ni Gorilla Games kabisa hano muri cyane. Ubwo rero mugende mu betting mu mere neza kugira ngo tutangire umwaka dusharamye hamwe na Gorilla. Hamwe na Gorilla Games tumo turira yacu twa betting yesha. Mwibutsa ko abantu batarengeje imyaka batarageze imyaka 18 batemewe hariya muri Gorilla Games. Ubwo nta service nziza ubona utafite imyaka iri hejuru ya 18 hamwe na Gorilla Games. Ikindi nuko muragomba kubettinga mu rugero nyamuneka. Yes. Muvuga ngo umuntu ubwo mwabonye ngo ngahe ngo mugiye kwa bettinga yose. Oya ntabwo byemewe. Ejo uzabettinga iki? Ntabwo byemewe bets fan. Cyangwa se ejo uzabahute. Hanyuma turi kumwe na J ya sana kabisa mu gakombe murayibona ni J uri mu bwoko bune hari J y'umwembe hari J ya mango hari J y'icunga ndetse na J ya kane yasohotse nshya. Aho ushobora kuba bafashije eshatu mubwiye bongeramo inkeri cyangwa strawberry ibintu bigenda neza cyane. Iragorera amafaranga 200 ku isoko aho ariho hose. Hose. Urumva nushaka kuzana n'umushelisheri ayitambaza muri karitsiye uzamenya amafaranga 200 0 8
kabiri kabiri 13044 iyo ni nimero ushobora guhamagaraho ukaba warangura cyangwa se ukaba wagira ibindi usobanuza hamwe na Gorilla Games kabisa. Reka tutangire ikiganiro cyacu nyirizina. Ikipe ya Gasogi United yasinyishije rutayizamu w'umunyakameruni bamwita bamwita Steve Simokayo. Steve Simokayo afite imyaka 21. Akora nako none kiza uzikiza gihari se yanakinaga yakinaga uyu nguyu yakinaga rwose nane uyu Steve Simokayo yasinye amasezerano n'imyaka 2 ubwo ni 2023-2025 kugeza mu gihe cy'umwaka 25 avuye mu ikipe ya Colombe Decide iwabo muri Cameroon. Hanyuma urabyibuka ko mu minsi ishize Kenesi yavuze ati giye ngiye kugura abakinnyi sinivuna cyane tishobora no kubaza umusifuzi ati no kubaza umukinnyi bakinanye ati nshobora no kubaza niki niki abantu bo ku ruhande. Uyu mukinnyi rero ngo yamurangiye n'ubita Ngono Giherve uyu nguye akina muri Gasogi ukina wa wa undi w'amazi myaka 40 n'umuntu ukina muri Gasogi wa undi ufite uruhara gashyiraho dread urumva uyu rero umenye neza no wamubereye indanzi akura mukinnyi ni mwiza cyane ntabwo yakurangira umuntu ashobora ko yagubura na maripango yazarangira abantu mwataka uyu mukinnyi rero ko namubonye ajyeje gushakisha nabonye ari muzima ahubwo andi makipe zizareyo zirwo zihangayitse ni muzima ni muzima cyane reka nemeye bitabaye ibindi bindi urumva kandi kenesa abazi byarimo kenesa abazi byarimo abantu mu guhamagara turabitaba mu kanya kabisa abantu yo guhamagara turabitaba mu kanya tugende tuganira byanze mara kumuhereza n'ubutumwa bugufi. Hey, ku ikipe ya Gasogi United Gasogi batubwira iranganya amanota ubu na APR ikanganya na Rayon ikanganya na Kiyovu kereka ibaye nk'iya kabiri urumva ubwo rero amenye kenesa yo guteraho kashe cyane agiye gusiringa kashe avuga ati kabisa ubu ngubu wacu abazaza nibo tuzi ako kwenye mara kenesa agira ikipe buri mwaka bafite ikipe ikipe uyu mukinyi na reka ngubwire umwaka uyu no uyu umwaka washize Gasogi ya mbere ntiyari ifite mutatu yego Gasogi ya kabiri yari ifite aya Gasogi ya kabiri yari ifite nde none Gasogi ya kabiri yajya Gasogi ya kabiri byajemo ibibazo erazanye danyogo biranga ni danyogo se nako kone yari ifite kone ajya yitwa kone nde Tidiane kone yari ifite kone urukumba mutara muvuye muri Kiyovu yari ifite Romer Gisle yari ifite Mustafa abandi babiri hari n'undi wakinaga wagiye muri Sunrise Heron Scarabia Heron urukumva umwaka ukurikiye izana muri Gasogi buri sezo ifite abakinnyi bivuze Jibril no yes haje Jibril nde muremure watigeze no kwatagiye tenseri hano Hassan Jibril no Gasogi buri sezo ifite abakinnyi bivuze batatu ari amata ariko hari muzimu ibifite abakinnyi bivuze batatu ifite Jibril na Maripango hamwe na Mwaka Nkubana ubu ngubu ifite Maripango ifite uyu igiye ko ifite uyu ifite nuno ngono ifite ngono ifite keve makenzi na eto ahubwo ingira gitwara ni bareba na ifite Kazindu Gibahati ifite kwizera Aimable kutavuga Polivaras kutavuga Polivara uno Kaneza ukina ho ifite Polivara nabo yagira mu kibuga Kaneza ni James Mirina kandi abanzamo ni James Mirina wa Gasogi tinyi mu kinyu banza mudafite umwanya mu kibuga aba yibera kandi kuva Gasogi kuva Gasogi yashingwa kereka ikizamuka bwa mbere umwaka wa mbere yakinaga kuri kabiri yego ariko kabiri mwaka nkubana kijyaho nta mwanya yagira kandi yabaga ari mu kibuga cyane gatandatu mu gihe ahantu hose yarakinaga kandi yabaga hari hanyuma rero ni gutyo gahunda zifasha hanyuma rero amakipe ari kwitegura ubwo Gasogi nayo iminsi ishize nayo yakinye na Polisi bayitera bitatu ku busa ariko uyu munsi w'ejo nabwo habaye match imwe ikipe ya AS Kigali itsinda Inter Force igitego bibiri ku busa ibitego bya Mugeni bya Jacques Tuyisenge cyo kimwe n'umuntu bita Sefu niyo nzima uyu munsi ikipe ya APR nayo iritegura cyane hanze ya Sirifasi ariko uyu muzingo umunyezamu ararara ari manika rekada umuzamu w'Inter Force ubwo nyine arashaka kujya muri hanyuma rero ikipe ya APR irabiri Bugesera mu kanya saa cyenda iri kwitegura Mukura kubera ko irakina na Bugesera FC Mukura urabizi ko izajyayo bazakinira ku cyumweru n'abazakinira hanyuma muri izo mpinduka z'umunsi donc z'imikino n'amastade ikipe ya Rayon Sports mu kanya baramaze kuyandikira bibwira ko stade ku kimuri tuzongera kuboneka Rayon yari yaratse
kuhakira 2023 barebwe ati wotatu ntabwo bizashoboka ahubwo muzakenera ku cyumwe no ku cyumwe ravuze ati reka dan bishoboka nabyo ni bishoboka akareka amakanikero kabigira ko stade izakomeza gukoreshwa na karere kuzageza ku cyumweru Rayon Sports itandikira Ferwafa ibwira ko ati bwana Ferwafa mutobarira match ikurweho igirwe ikirana ne tuzakina ubuta ariko ubwo ngo ikibazo urugo turagishyira kuki kibazo ni cyo makipe atagira hakinira uru ikipe maze imyaka 60-65 ntufite aho barizwa gusubwo ariko irafite ahubwo nuko itashaka Yafite. He. Hari ya munzove. Ah, munzove se uje byangombwa. Ibiki byangombwa se? Cyo bita ka francesing ntara rya sadara. None se iyo ka francesing espoir ifite. Eh, ya sadé. Ya stade ya espoir ya ifite abantu bantu bicara ifite amatoilette ifite iki? None se ya sadé ya ino ya munzove na amatoilette zibaye. Zibaye. Amatoilette ifite nyine zibaye. Akuzi ko ntabyitegereje. Toilette zo munzove ziri mu ruganda mu muntu. Basaba nyine bajya mu ruganda. Bajya mu ruganda. Byihorera. Vestiaire ziba. Na vestiaire ntayo. None se reka nkubaze. Iyi stade y'Kicukiro ntiri gupfa ubusa. Nayo nta nabwo. Nayo ntabwo yemewe. Nta vestiaire igira nta bwiherero naki. Yabana yigukubitana. Twigira muri tayiko. None se reka ngiye mbanze nimubaze ngiye. Twigira mu kirenge ya rugamba we by'amakipe. Ngiye mbanze nibaze kuri Ferwafa na y'amakipe yo mu Rwanda. None se ubwo ngubwo ikibazo tuzayishyira. None se ubundi wose. Ubwo si iki? Ko ibintu bitangiye gukomera. Ubwo si iki? Icyo si ikirarane kinazemo. Icyo ni ikirarane kinazemo kandi kitari gikenewe. Ubwo si cyose turacyitareyora. Cyazo ko ntari bukitereye ngiye uko nta kibazo rusange. Ko nta kipe yo mu Rwanda igiriye stade. Sirahari. Ni iyihe? Kuro twaje. Ya stade ni igihugu ntabwo ari ya stade ya mukuru. Ahubwo ikindi kibazo gihari urakizi se. Ibi bintu byo gutegura aho kuvuga ngo bagiye kuvugurura stade ngo kugira ngo bazakire ngo bazakoreremo ngo inama iri ya FIFA bayijyanye ubutareza bayijyanye ubuye. Ahubwo hari umuntu umbwiye mu kanya nambwiye ati rero siporo ishobora kuba ari trick ari mind game yo kugira ngo batinze ruvumbu azaba. Ikindi kintu ku muganda uvumbu nawe hari parambwiye ati twari tukavanga kuri telefone aravuga ati Rayon na Muhanga ni abantu b'inshuti ku buryo magara ni nk'umwana na se perezida wa AS Muhanga ni umureyo mubi aravuga ati arayakira aravuga ati rero arambwiye ati bashobora kuba bavuze ati rero Muhanga district dufashe kwa gucyumura dukenye nta ruvumbu bafana batwica akoze uko ari mu extending ibyo bikorwa kugira ngo tubure stade Match bikirana tuzagaruka wiki ikurikira munsi wa 17 twaramaze kumenya ibyacu na FIFA uko byarangiye n'abaruvumbu bakina kandi ubwo niko nambirizi yavunitse eh hanga tumucunga neza ngo nk'imatch batata kukiza giye match Rayon Sports reka zende munarambwiye ati mucunga neza kuko muri match 5 ziri imbere Rayon Sports igomba gukina ibigugu byose bibaho. Rayon Sports ni nareba nabi mu mikino itatu ya mbere nta match n'imwe izatsinda. Izahita yakira ikipe ijya gusura Mukura tariki 28. Uwo nguwo ni iyo kwa Mukura yakira Kiyovu. Sinari mbikubwiye se mu mikino itatu ishobora kuba nta mukino n'umwe izatsinda. Kiyovu ni kuri zingahe? Kuri eshanu. Z'ukwa kabiri? Aho nzaba mparyamye. Rayon Kiyovu i Muhanga. Ubundi ari match njyewe. Ive kuri Kiyovu ijya kuri APR. Tariki 12. Aperi Bugesera. Derby ya peri na reyo 12 z'ukwa kabiri. Aho kureba nka derby hari igiye kubera. Gasogi United na reyo. Hanyuma ku munsi wa gatanu nibwo Gasogi izakira reyo. Tariki 18 z'ukwa kabiri. Iyi derby yajyanye Huye. Asaba mugani bayimanukanye. Iyi derby niyo kubera mu Bugesera koko. Hazaba ari ku wa gatandatu. Tariki 12 bwo hazaba ari ku. Ko kurenye bizaba ari ku cyumweru. Hazaba ari ku gatandatu. Azari ku gatandatu. Twamanuka ku wa gatanu. Tukamanuka na ba DJ Toxic. Aho nibyo. Urikumva? Ku wa gatanu tukamanukayo urikumva? Kigano cyo gatatu tukagikurwa na ndese. Kigano cyo ku wa gatatu gwo nyine umwe muri twe yagenda. Niko bimeze umuntu arimo gushaka. Twatombora. Ikigano cyarangira urikumva? Undi akazamuka. Sibyo? Tukagenda tugaprepara match yarangira ubwo ngo Toxic akomeza akaduha. Ku cyumweru tukamanuka ku match yabereye n'ese ntabwo bibuka match ya Super Coupe yabereye Rubavu yabyo bitego bibiri match yashyaje bazimya amatara iriya match ntiyari isaho ntiyateguye igihe cyane abantu bagiye baciyemo igihe abagiye ku wa gatanu bataha ku wa mbere reka twigire muri handball nako tujye muri taekwondo
urumva ejo bakiriye impuguke eshatu zivuye mu gihugu cya Korea y'Amajyepfo aba rero baje guhugura abakinnyi n'abatoza hano mu Rwanda utagira ngo ni umukobwa n'umunyakoreya oya abaje ni bari abahungu babiri n'abantu bahita babona n'abari abahungu babiri n'uyu mukobwa n'umugati uyu nguyu wo ku Rwanda watanze peace yitwa Uwayo Clarisse akora muri RTF Rwanda Taekwondo Federation ariko nayo kuri kumunuzi we kumigera n'ingoma ravuze ubu nabonye na wa mu Karimu ubona kugiraga wa magare bakora batari kuvaho bari bakora ibirometero nabonye na ico bita Zwift hari abapeti atoza mu bintu bya Taekwondo hari iremera rwose ubwo rero ni aba zimuguke zije rero Eza bakora bashaka kuzerejwe n'umuryango wegamiye kuri leta ya Korea y'Epfo Taekwondo Promotion Foundation cyangwa se TPF uharanira rero iterambere rya Taekwondo ku isi. Ubwo rero ubunyamanga bakuru bwa Taekwondo cyangwa se RTF butangaza ko abakoresha bashake baje biciye ku mwarimu wa Taekwondo uba mu Rwanda ubita Jeong Jiman bahaye akazi na Kantwari woherejwe rero na The Cookie One cyangwa se International Department of World Taekwondo Headquarters nyuma yo gusanga rero akeneye abandi bamufasha gucyaza by'umwihariko abarimu n'abakinnyi ba Taekwondo hano mu Rwanda kubera ko iyo basohotse aba bataramu bazana imidari baravuga rero tubonye abarimu n'iki n'iki byazamura rev kuko bari bamuhereje ari umwe n'uriya wo ku Rwanda Ntwari ni uyu munyakoreya uri ku Rwanda wambaye ikote twamwise Ntwari rwose n'umunyarwanda yitwa Jeong Jiman Ntwari wagira ni grand frère wa Jisung Park byari ikintu ngenge nibaza aho kugira ngo tujye duhora dutumwanya mu mikino itari ishora amafaranga menshi n'igihe kitumarira twagiyeho twisanga nk'ubu nk'urugero twatuma turavuga turaza kwivuga mu mikino ibiri iri imbere ya mikino y'amaboko turamutse tubihaye umwanya twe tugaprepara abana bakiri ngo byashoboka ibyo ngibyo ntabwo umwanya wabona impamvu byashoboka reka nyikubwire nyine abashinzwe kubitegura umwanya ntibawubona none se kuki babona gutegura ibyo bya football badashoboye umwanya ntuhari n'ibirwa bijyamo umunsi ku munsi ngo bakagenda bajya kureba Rwanda 17 ngo ijabo ryawe Rwanda ngo tudemi ngo Paris Saint Germain ngo bafashe umuntu wa Taekwondo wa undi wa atari ufatika kazaga bagashora amafaranga muri Taekwondo igihugu kikamenyekana muri sport ya Taekwondo tukamenya ngo Rwanda nimba byarurukiramende byavuye ariko twasimbuwe na Taekwondo hakuba ku bindi bivuga bibiri wenda bya cricket tukamenya ngo nimba cricket iri kicukiro ari ari muri IPRC indi kabiri gahanga urukumva deka indi bahite bayishyira wendi huye urukumva indi bahite bayishyira nk'ingoma bagafata izo stade kuko naga none se turi ngo twitwita ku bintu bizaba bitwicira n'uko twicira izina none se reka nkubwire sibyo Ethiopia ni mugoro wanjye yadukuyemo nayo ibonye n'umugoro ukuntu yakinaga narebye ikintu cyatumye dukuramo ndakibura nakibuze pe Ahizo kambira ngongo niba bashaka ko twebwe tumenyekana muri sport bafata ibintu habitatu byiza bizizike bitanahenze rege birari babidahenze ubwo rero izi muguke from South Korea bategereje ko zizamara iminsi 60 n'amezi 2 hano mu Rwanda bahugura rero abakinnyi n'abyo ni sawa urumva ko batandukanye urumva ko niba bagiye guhugura abantu bagiye kumara igihe kingana n'amezi 2 abiri bagiye kumara igihe kingana n'amezi 2 muri Taekwondo usanga nk'abantu rona nk'abanga bari mu myaka 13 14 gutyo none usanga ngutwana twa imyaka 8 tuzi skills zose kandi njye natubonye hariya nyine iremera skills zose kabisa njye natubonye hariya iremera rwose ibintu baba barimo kuvuga ati aba bana rwose urabona ko niyo mpamvu nibohereje mu mashamba mpuzamahanga uvuga ati mudari urahari ntago wawubura ntibibaho hanyuma bacu reka twigire muri handibare aho ngabo bihorere twigire muri handibare ku munsi w'ejo ikipe y'igihugu ya handibare y'abatarenze imyaka 20 yatsinze ya Congo Brazzaville iri kwakira irushanwa y'igikombe cya Afurika cyo bita International Handibar Federation Trophy Continental Phase ubwo rero umukino wabaye ku munsi w'ejo iyi ni Congo Brazza twarayitsinze najyaga mvuga ngo turanayisomya 3-2 ibitego 3-2 najya mvuga ngo dushobora kuba turi bakuru aba ni abatarenze imyaka 20 ladies and gentlemen nabonye abatarenze imyaka 20 bacu ndavuga ati se ku mutima ati se koko ngo ntibarengeje imyaka 20 ariko abantu banza ata ngo ari baba reba nk'uyu nguwe gere umutoza wa skinhead reba skinhead we mwibye eh none se bora
kuri ku myaka 20 yiwe ameze nka uriya mugarasi nese ko ahubwo ndabona ngana n'uriya muvi uri hirya ngo cyakunumwe uzi ko wajya ngo barakurikirana abaje baruvuka ubwo rero Rwanda rwatsinze Congo Brazzaville ibitego 34 kuri 32 mu mukino rero wayo wa kabiri w'irushanwa rya Afrika hanyuma rero ni insinzi ya kabiri Rwanda rwari rubonye kuko rwatangiye rutsinda Madagascar mu match ya mbere ibitego 15-29 ni ikipe y'u Rwanda akuraho nako babyibuza harimo akahengekero Ha uyu mugo kipa 16 nubwo ubona ni umwana nonaga naga kuze hanyuma rero uyu munsi twambaye 19 ubu turi muri studio 19 nawe no mu peti eh ubu turi muri studio numero 2 nuko durusa na jihad numero 4 yambaye na numero ya jihad rwose numero nye wajyana jihad pe numero nye aryamye he ngo wafukamye imbere inyuma y'umunsi hasi y'umutoza eh kapiteni yego yego brassard ni jihad uyu mukanye rero ubu turi muri studio urwanda rwo gukina na Guinea Iyo turayikubita. Urumva? Ubwo rero nubwo niba ari abantu mfite icyizere nawe. Muri zone ya gatanu twatwaye igikombe. Bano baraducika. Muri Afurika hano hari ubundi cya gikombe twatwariye muri arena. Cyari gikombe cya Afurika cyateye imyaka 12. 18. 18. Ni bo bangaba nyine bageze 19. Nuno ubwo ni abangaba. Eh. Bari anda 20. Abangaba barakubiye kabisa. Aba ni abangaba rero bari hariya mu gihugu cya Congo. Urabona ko ari saba hano ho birabara rwose. So, ugura reka tuve muri handball tujye muri bagenzi babo ba cricket. Ikipe y'igihugu y'abangavu batarengeje imyaka 19 mu mukino wa cricket yatsinze ya Zimbabwe ku kinyo cy'amanota 39 umukino wa kabiri w'igikombe cy'isi kiri kubera muri Afrika ayepfo. Muri mukino u Rwanda rwatomboye gutangira, urundi bango iyo mbere ko bakina habo gutombora. Akabanza abagomba kubatinga n'abagomba kuboringa tosi gutombora ubwo rero muri mukino Rwanda rwatombeye gutangira rubatinga hanyuma Zimbabwe igatangira iboringa ubwo ngo Zimbabwe niyo yatangira gutera imipira abakinnyi b'u Rwanda bakayikuramo bakoresheje hajya yankuni bahita gutera imitekinike ya muzi bakoresha kuri cricket ngiye nange ngiye ariko rwose simbatsi namenya ngo umuntu mbenya ko batsinze nta nakano gacyuziho amba ari story nigeze kumva y'ababyeyi ba kera kumva mu papa nyine yaravuze ati reka njyane umugore wanjye kuri stade kera mbere y'intambara ajyana umugore kuri stade ba umugabo yafanaga match yafanaga leyo Sport bitsinze igitego abantu bariyamira umugore abaza umugabo arambwiye ati bigenze bite se ko abantu basakuje habaye iki igitego kigiyemo umugabo ahita amubwira ati ntabwo umenye ikintu kibaye ati pe naba nkubeshyemo ikintu kiba arambwira ati kuva uno munsi kugera umupira w'amaguru uhagaritswe cyangwa se ngiye mvuye mu buzima ntabwo uzongera kunjya inyuma ngo tujye kureba umupira w'amaguru batsinda igitego ngo numenye ibyabaye ninde se ninde avuga ko ntacyabaye umugore batsinze igitego baraserebura abantu bose arasakuza umugore abajije umugabo arambwira ati se bigenze bite kumbona nose ari gusakuza habaye iki ahita ati kuva ubwo nanjye rero muri cricket ako nimba ari cyo kintu ndashaka gushaka Felix akambwira byose ukuntu biba bihagaze muri cricket bayita bat nyine bakoresha batinga ba bat njyewe rero ndashaka kwegera Felix sejanye no muri South Africa navayo agomba kumbwira bayita bat kabisa hanyuma rero byaje kugenda gute muri uyu mukino ubwo rero u Rwanda rwashyizemo amanota 119 mugeze Zimbabwe yari yasohoye abakinnyi 8 ubwo ni icyo bita wickets nuvuga ngo babaye knocked out hanyuma rero iyo amanota utangiye uboti u Rwanda rwatumye gutangira ruteraga rukubita agapira nuvuga ngo u Rwanda rwashyizemo amanota 119 hanyuma mu mipira 120 batiye urumva ko barase umupira umwe gusa mugeze Zimbabwe rero yaje ishaka gukura amayo manota nubwo ngo icyo gihe Zimbabwe yasabwaga kurenzaho 119 ikageje 120 Zimbabwe rero yinjiye mu gice cya kabiri isabwa gushyiraho amanota arenza y'u Rwanda ariko ntibyakundira kuko buri gihugu cyari kimaze gukora amanota 108 mu dupira 104 abakinnyi bacyo 10 ba Zimbabwe baramaze kuvamo abo bakinnyi 10 ba Zimbabwe bavuyemo bane bakuyemo n'uwitwa Ishimwe Ariete uriya Henriette kabisa umwe wagiye no muri ya mikino ya festival yabereye iburayi yaje muri barindwi ba mbere ku isi amaze gukura gushyira ku gahigo gukura gahigo nuvuga ngo agakuramo abakinnyi bane mu mipira ikurikiranye ine yikurikiranye yita kuramo wa mbere wa kabiri akuramo wa gatatu akuramo ebana mutera ufata ubasubiza ebebe eh akurumva ko umupeti rwose aba yabimaze ngo rero ni umupetite muri mikino witwa Ishimwe Gisele uramubonye ari kuri backdrop Ishimwe Gisele ni watowe rero
nk'umukinnyi w'umukino cyangwa se man of the match kuko yakoze amanota 38 mu dupira 24 yakinnye. Gisele kabisa. Wanye ho get image iba yabavyatuye ku ifoto. None. Igeti imigikombe cyose mvari igeti imigina ngo. Ikindi gikombe cyiza. Ngo igikombe cyose cyose cyari igikombe cyiza. Cyane. So reka rero tuve hano mu Rwanda twinage mu mikino ya Cane rero ikomeje kwera mu gihugu cya Algeria. Cane ibintu byakomeye. Ibintu byakomeye. Ariko mbere ko kujyana muri Cane kambwire ngo ibasize abato ba. Ibasize abato rero. Ukabunywa izo nzoga urumva irinde rero kunywa ukarenza urugero umwe mu rugero hanyuma kandi ukamenya ko kunywa inzoga uri mu myaka 18 n'ibyemewe mu Rwanda kandi ukamenya ko bihanwa n'amategeko ubwo rero no guha inzoga abato hari itegeko rero ribihana wiha inzoga abato baje kuzigura barinje imyaka batarinje imyaka 18 cyangwa kuzigurirwa naho bari kumwe cyangwa batumwe cyangwa bari kumwe n'ababyeyi babo cyangwa se abantu bakuru ngo wikitekereza imyaka y'umukiriya musaba indangamuntu ubanze umenye niba imyaka yageje amwe mu mategeko rero hana hari itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga umwana utarageza imyaka 18 no kandi ministeri ikubwira ko akibita ministeri order yashyize itegeko rivuga ko ibuza ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima habako ari itegeko ribuza abantu gusindira hehe uruhame hanyuma kandi RBC irakomeza kugira ko musore nawe nkumi ese wabuze ko urubyiruko rwibasiwe cyane na virusi itera sida byo ni byatumye i Rwanda rwifatanya n'isi yose muri gahunda yo guhangana na sida kabisa ku nsanganyamatsiko igira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida erego ubuzima buzira sida ni ishema aryawe ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC. Hanyuma rero muzi Serije turi muri gahunda ya tsinda pe promotion ya tsinda pe rero ku munsi wejo imodoka yongeye kubona nyirayo ku munsi wejo jo hashize imodoka ya gatano y'iyo Hyundai Tucson yaje kubona nyirayo yaraye rwose ubonye nyirayo w'inyamagabe mugabo w'inyamagabe nashobora kuba tuye za kitabi bita uwa Yesu Sabe Yesu Sabe kabisa ahagira Sabe wa Musabe undi yitwa nde wese uko yitwara Sabe uno wamamaye ku ma YouTube yitwa uwa Yesu Sabe umurungi uwa Yesu Sabe rero utuye mu karere ka Nyamagabe niwe yegukanye nawe rero wicika intege imodoka ziracyahari hasigaye imodoka eshanu zose hasigaye imodoka eshanu wicika intege kabisa wicyo usabwa n'ikimukana kanyenyeri 5-6-9 urwego ubundi ujye mu banyamahirwe bahatanira imodoka na gatandatu izegukanwa tariki 27 Mutarama 2023 kuri uyu wa gatatu sasarira abanyamahirwe bashya baratsindira ibi bikurikira harimo moto harimo miliyoni imwe mudasobwa imwe yego imashini doda izo ngizo ni rwambere giye gutangwa imashini doda ni rwambere giye gutangwa miri laptop ni rwambere giye gutangwa ubwo ngo ni mudasobwa amagara 5 y'abanyonzi smart tv na smartphone 5 wowe utarinjira muri tsinda pe urabura iki rero sasa urabura iki kugira ngo winjire muri tsinda pe wikwibuza amahirwe yo kwihindurira ubuzima ugore kuri wa gatatu nibwo hazamagarwa nuvuga ngo muri kuri wa gatatu kuri wa gatatu urabizi ko ibyinjemo bishyashya ni imashini zidoda haninjiramo mudasobwa hanyuma kuri wa gatatu nibwo abanyamahirwe ba mbere bazatsindira mu bihembo bazatsindira harimo nibi bihembo byajemo harimo nibi bihembo byajemo kuri wa gatatu no munsi hanyuma rero kuri wa gatatu abanyamahirwe bashya baratsindira moto miliyoni imwe mudasobwa imwe imashini imwe idoda amagare 5 y'abanyonzi smart tv ndetse na smartphone 5 zizatangwa wowe utarinjira muri tsinda pe urabura iki icyo usabwa rero nukanda kanyenyeri 5-6-9 urwego ukagira amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye birimo miliyoni imwe miliyoni ya Minerval ibyo kuwa kane hanyuma rero amagare 5 y'abanyonzi ndetse na smart tv abatsinda bahamagarwa buri munsi saa moya urumva z'umugoroba kuri RTV Magic FM KC2 cyangwa se Kigali Channel 2 Magic Sport TV na BTN TV muri weekend bikorwa saa 11 z'umugoroba nimero ihamagara abanyamahirwe ni 079 845 ku bindi bisobanuro rero hamagara 078 124 001 ubwo se gahunda yatsinda pe rero wowe icyo usabwa ni ukanda akanyenyeri abantu bamaze iminsi banabimbaza bambwira ati se babikina bate nkajya na basi reba nk'ubu urugero nkanze akanyenyeri 5-6-9 urwego magingo aya ngaha tuvugana na live harahita hazaho urumva reka mbikore urebe
ahita azaho rimwe 500 urumva kanda kanyeri gatano gatatu ibyo ngiye rwose ibyo ngiye rwose bakibivuga 39 urwego urumva harahita haza ubusiyo zitandukanye rimwe ni modoka rimwe ni modoka amafaranga 500 kabiri ni moto amafaranga 300 telefone 200 200 bwo ni gatatu televiziyo 200 minerval ni 500 igari ry'umunyonzi na amafaranga 200 imashini doda na amafaranga 200 laptop na amafaranga 800 ni kuri ngombwa niyo namahitamo 8 urahitamo ushaka mwa uvanga hangaha batangiranye ibihembo bitandatu bongeramo bibiri bitabiba 8 ubu ngubu ni 8 nurabukwisemo 8 urabukwisemo laptop urabukwisemo rimwe ni modoka ndetse na miliyoni minerval cyane kandi bino byose ibyo tushobora kuwatsindamo na miliyoni ibyo so mvuga uko ukina uko upima amahirwe ni nako kuba wemerewe kuba watsindira miliyoni itangwa buri munsi ubwo rero aho wahisemo hose ayo mahirwe ubu yafite mamu yanganya amamodoka dorongari ya rwose dorongari mvura y'ubwa y'amafaranga ubwatsi bwinshi ubwatsi bw'amafaranga bisa muhindura ubuzima rero hamwe na gahunda ya promosiyo ya tsinda pe akuye umuntu nyamara umuntu wazanye kino gitekerezo uko nyine umuntu biba bitaragenda neza amategeko n'amabwiriza birikurikizwa ubundi nk'umuntu wariye n'amafaranga yakwiye guhita agenda akamureba akamugurira akantu uyu muntu agiye gukura abantu uyu muntu agiye gukura abantu mu bukene umuntu agiye gukura abantu mu bukene none se umuntu atombeye imodoka ya kane ntiyari umushoferi ntiyatwariraga abantu ubu ngubu agiye gutwara iye none oya otomatiko mutiriwe unabibwira umuntu utomboye miliyoni yonyine ubwayo mu gihe turimo ufite ubwenge ukantu gashyireho ufite ubwenge aya hari umuntu butahinduka ariko ufite ubwenge utomboye moto muri uyu mugi wa Kigali turimo bitabirangira ubuzima bwa nyinshi bitabirangira rwose itukira muri promosiyo uramutse utsindiye imodoka rekane rwo kuri mvuga ibintu byinshi hanyuma se laptop kutayivuga laptop ni ibindi nge nyitumbo ibaze uramutse imashini udoda witurukira mu Bugesera waburaga iminsi mike yango itujye kwishakira ubu ngo ngwije gushaka umugore umugabo mu Bugesera ngo ujyane imashini n'igare cyane none ibaze rero itombo iyo mashini ukayimushyira yitwa Kinju niko yitwa Kinju imashini ya idoda ubwo se urumva hari uko batabagize kwera ko utabagize none iTV tangwa iri kumwe na dekoderi ya speaker na speaker iri kumwe na n'igisahani none umuntu kwese tarira bahari ni direct ni vuba wasuromva ko free installation fees kabisa hanyuma reka tujye muri cyane ku munsi w'ejo barakinaga mu itsinda rya mbere a ikipe ya Mozambique yatsindaga Libya ibitego 3-2 ibitego bya Mozambique yatsinzwe na Amerika Alexandre ku munsi wa 44 nene wa 48 n'ubita Pacho iyo Lau Hakingi urumva mu gihe Francisco Mucanga yisinze igitego ku ruhande rwa Mozambique ubwo yatsindiraga Libya mu gihe cyo kandi uwitwa Anis Sartu yatsinze igitego mu 93 birangira ibitego 3-2 Mozambique ibona intsinzi hanyuma muri uyu mukino witwa Merike Alexandre wanatsinze igitego cya mbere cya Mozambique niyo yabaye umukinnyi w'umukino uramubona hariya Merike Alexandre wamubonye urumva hanyuma undi mukino wabaye ikipe ya Algeria urumva uyu Algeria yatsinze igitego kimwe cya Aymen Mahius hanyuma uwitwa Abdelrahman Meziane uyu mureba hano niwe wabaye umukinnyi w'umukino uhuje Algeria n'ikipe ya Ethiopia hanyuma rero uwitwa Aymen Mahius niwe watsinze igitego cya Algeria hanyuma rero uyu babaze batwereka igitego ubona ko nyine ari cy'umuntu ushaka amanota pana byayo n'iyo kubabona igitego yawe ufunze aranyera ariko avuga ati yawe ufungisha agatuza angare bamwe babyigana ati byanze bikunze ndabukora ariko gishyira ibyigana na Algeria Ethiopia ariko yabuze abataka barangiza yabuze abataka nko ku minota ya Ethiopia ibanziza mu gukina mu kuhanahana no gukinira hagati cyane gusa nimba ari uko yahuye n'abarabu nabyo ntibyayikundiye abaye ikunde barabura gucunga bakaguru nabyo ntibyayikunde uko bagenzi be uyu mwataka uyu nguyu ubona numero 8 yawushije igitego ari kumwe n'umuzamu wenyine mu minota yanyu hanyuma ubwo cyo pisi igira ngahera hanyuma rero ku rutonde rw'agateganyo rw'itsinda rya mbere a ikipe ya Algeria ni ya mbere n'amanota 3 yamaze no kwikarifia dore ngo ibyo murabireba rwose abanyarwanda kazi ikipe ya Mozambique ni ya kabiri n'amanota 4 Ethiopia ni ya gatatu n'inota rimwe mu gihe Libya ifite ubusa abw'amanota akabisa hanyuma rero ifite ubusa ubwo rero bakaba bategereje kuzakina umukino wa gatatu mu itsinda kugira ngo barebe niba koko ibintu bizanye neza cyane mu minsi rero mu itsinda rya kabiri barakina uko imikino iteganyijwe uyu munsi imeze
Ikipe ya Congo Kinshasa DR Congo irabakira ikipe ya Cote d'Ivoire mu gihe cy'ikipe ya Senegal saa 3 irabicakira n'ikipe ya Uganda. Senegal izindaye tayikarifi. Iratigira 6 gore n'uko cyo gahunda zifashare muri Algeria. Ngo bivuze ko numuganda nakubitwa. C'est fini. Arabagira arafite rimwe ategereza match za aramutse kubiswa kubita Ivory Coast. Bishobora kuba byayigendekera neza bitewe na result iri hagati ya DRC hamwe na Ivory Coast. Baramutse banganyije DRC na Ivory Coast byasaba ko umugande yitsindira kagirane ubwo ngubwo Congo nayo ikwendekanganya cyangwa se gakubitwa. Uko ku mugande bimeze. Ugiye Congo yo irasaba gutsinda uyu munsi ikazaranganya na match ya Senegal. Nimugora byagare ko igihugu cyacu cyo kiri supported. Ubonaga abafana bajere kuno bari ubwatsi. Bari benshi pe. Ugo rero niyo imikino ya cani kabisa tuzakomeza kugenda tubakurikirana kuzageza ku itariki enye igikombe gitaha. Hanyuma tugiye muri Maroc muri shampiyona ya Maroc bari gukina umunsi wa 13 wa shampiyona ku munsi w'ejo hashize ikipe ya Raja Casablanca. Yatsinze MC Oujda ibitego 2-1 mu ikipe ya Berkane yabonye intsinzi ku munsi w'ejo Serge igira 17 nyuma yo gutsinda UTS igitego 1-0. Berkane yo yabonye intsinzi. Je yabonye intsinzi. Hanyuma uyu munsi yakora nuko Berkane iri mu bibazo nawe ntabwo biri kugenda neza bya. Ifite kabisa. Stayoriye. Uyu munsi rero kipe ya AS FAR Rabat ya Mangwende irakira Masfez saa 11 za Kigali. Ni gute kipe ku mwanya wa mbere cyo gukina champion ikipe y'igihugu yagiye muri cyane. Baravuze bati twe dufite abakinnyi benshi ni mugire cyo. Eh, abo nabo bahamagaye nta kibazo. Baravuze bati mwiri mushaka mu batware bose. Ntabwo twe tubuze abakinnyi. Kega mu mutari bahamagaye turabafite. Eh, kipe ari kwizirika rekeza gukubitwa rero. Hanyuma rero kandi ubwo gukubiswa yatangira. Difa El Jadidi. Ngo byagenze gutya na gutya ngo yabatubabarire. Hanyuma Difa El Jadidi iraba rero yakira Etihad Tanger saa 3 n'igice. Husa yakira Riyad Salmi saa 8:15. Ku munsi w'ejo Olympique Safi izakira Wydad Athletic Club ku isaha 11. Kugeza amagingo rero ikipe ya Mangwende iracyari ku mwanya wa mbere. Ravuga AS FAR Rabat. Ikaba rero ifite amanota 25. Raja Casablanca Athletic. Urumva yego. Ora no muyovu wo muri Mali. Ni cyatsi hanyuma fusi Rabat ifite 25 baranganya. Ya nshuti ya Bareyo. Wydad 28 ariko. Sa Bareyo byagenze bitu muri nabo. Ntabwo ino Raja byagenze bitu. Tuno kuzabaririza. Sa byaje mu Madrid. Si bari bavuze ngo uri mwaka wazanye babo mu kiri. Eh, nta numwe. Abakinyi batanze ni babiri. Mu mwaka wa mbere. Eh, ubu ngubu hajye nicyo kindi baremereye ngo kuzajyana ngabana mu academy. Abashinwa Rwanda abashinwa bari bakazajya bajya yubaga iyo ni Wydad bakagira bate iyi ngi nifite igikombe cya Champions League bakaza bajya bakagira bate bagakora séance bagasura bagakina match mu karere hanyuma se ninde maze kujya he ahubwo se kontra ni giye kurangira ni mitima uzuherezo ba Pascal hanyuma rero reka tuve aho ngaho twigire twumve ubutumwa bwa Rwanda Form ndetse na Matera Dodoma tugaruke mu kanya. Niko bimeze cyane rwose. Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro. Rwanda Farm, imfura mu nganda zikora matera, tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza. Uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm. Le paradis du matela, Rwanda Farm, matela nyarwanda. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Yes, reka rero tugaruke ku ntama yacu. Urumva? English Premier League shampiyona y'Abongereza uyu munsi hari umukino w'ikirana cy'umunsi wa 7 ikipe ya Manchester United urumva iraba yagiye kwa Crystal Palace kwa Patrick Vieira ubwo rero bakina
umukino w'umunsi wa karindwi ni w'ikirarane umukino utangira ku isaha ya 4 hanyuma ku munsi w'ejo nyuma yuko Manchester United yabo yakina Crystal Palace uyu mukino ikipe ya Man irebye nabi yana utakaza ngaho nyumvire utakaza kubera iki wayibonye Manchester United ariko mbere yuko banzu yitegereza mbere yuko bangura ako se kunga ngo nyitegereze nyine mazire rero no se wa mugabo ashyizemo tentire aki ni akere ifoto banza Nikisana tarajen. Hanyuma rero kuko nayebonye na Antonio wakizemo tentire. Hanyuma ku munsi w'ejo Manchester City zakina na Tottenham Saine birarane bite bivamo kwa gatatu rero ngo imikino izakomeza. Nazo sigekerane kimwe. Eh. Charleston na Man City. Ubugoro bazakina cyo kirarane bahite bavamo. Hanyuma ku munsi uyu rero nawe. Uyu nguyu nawe kandi. Charleston. Yaravunitse ariko yagaruka. Avuye mu mvune n'abariko. Yaje arwana. Aha nzaba ndebe byinshi. Hanyuma rero kuwa gatandatu nibwo tashimo 21 nibwo imikino izagaruka. Bakina umunsi 21 Liverpool yakira Chelsea match ikomeye samana n'igice ku gatatu. Gatatu sangahe? Samana n'igice. Liverpool na Chelsea. Liverpool za hano Southampton. Buzuza atsinda. Bose abarwayi bibaza. Nabo Chelsea bari Chelsea. Ako sha bose n'abarwayi. Kubera ko Chelsea yagiye ku mwanya wa 10. Nepfyo ngiye. Kandi abantu Chelsea ari ku mwanya iryo. Hanyuma kandi ikipe ya Southampton izakina na Aston Villa saa 11 z'amacu zo kwa gatandatu AFC Bournemouth iri kumwe na Nottingham Forest Crystal Palace na Newcastle Leicester City na Brighton West Ham iri kumwe na Everton ari Liverpool rano vuga ati twitere urumva kandi sha ano dazi gutera ano davuga ati yite ano dazi gutera Mose aravuga ati bite ako subuko kwa ano dukicya yemere gukina kumvuye koko Henderson avuga ati gereka mbabwire ubu ngubu ano amaze gukina nka match ebyiri cyangwa eshatu avuye mu ku cyumweru Arsenal zabiri kumwe na Manchester United match ya kasamutwe saa 12 n'igice ku cyumweru angaho rwose reka nkubwize kuri azagumu ikipe bose ni buzuye hari ubwitwaza uruhare ikipe keretse Man United idafite daro ni akosha bisaka zahura n'ibibazo ibibazo atahuye nabyo kuri Man City zabura ni Man City ni ku mukino wapfiriye kwa De Bruyne na Haaland nta kibazo bisaka nafata saka muzatsinde ikipe ya Fulham mu munsi kandi azaba match bigira ku cyumweru Fulham izaba yakira Tottenham Hotspur saa 4 z'umugoroba kabisa hanyuma rero kandi mbabwire ko ikipe ya Paris Saint-Germain yamaze kuberekeza hariya mu mujyi wa Riyadh muri Arabia Saudite urumva ikaba igiye mu ruzinduko rw'umukino wo kwizirika bazakina muri kipe ya beza best 11 cyangwa se best squad ya championnat Arabia Saudite izaba yewe na Cristiano Ronaldo ariko none uyu Cristiano Ronaldo atangiye kujyana muri Arabia Saudite uri kubibona urabona umuntu wari we azazana n'imbogo naramubonye urabona ku bijye gihugu n'uyu gitangiye gusurwa kamukanya Jeff aza kwerekana amafoto y'abataramu ba PSG bagiye Mbappe na Bashafu Hakimi ba Lionel Messi. Dore ngo Mbappe. Urumva ariko abara. Ariko abo hungu bazi umupira w'amaguru. Aba bataramu ahantu hose ari kumwe kandi nabo umuntu azabakira. Ubakeke. Nese abantu bazi inshuti. Aya nibagende. Ariko nta n'ubwa mbere w'unya football birirwa nuko. Umugo none umwe ari Marie undi ni umujene. Uri Marie ni Hakimi. Hakimi ari Marie. Hakimi azamushuka. Onye wita Sergio Ramos. Ngo we ni ntare na. Nakiru na Vasi. Aka bagabo bagomba kugendana ni bakuru. Ingwe nacyo bazumubwira. Urawo hirya sari cyo mubwira na Vasi. Na Vasi. Na akore ubu kuburu muzamu zizamu nkaririya. Ukereshwa benshi na Ndona n'umukumva ko ntaje. Abantu muri Amerika amajyepfo. Aho onye bita Hakimi ava mu modoka. Abanyamafi aba ngaba wowe na Mbappe. Na abanyamafiri bamwe bo bateye ubwoba none batangiye kudepansa nde Neymar. So reka rero nongera mbibutse ko turi kiri muri gahunda ya Tsinda Pe bwo rero ukanda kanyenyeri 5 6 9 urwego ukaba wahitamo tubonye point 8. Ushobora guhitamo imwe ukawatsindira mu bitandukanye. Urumva urakanda kanyenyeri 5 6 9 urwego uhitemo aho ushaka. Uhitemo imodoka, uhitemo ha moto, uhitemo ha amafaranga, minerval, TV screen, ama telefone n'ibindi byose. Screen uhitemo ha imashini doda, uhitemo na ha laptop. So umunani. Noneho mu minsi yashize hari harimo uburyo butandatu bwo watsindira ibihembo. None bongiyemo bubiri. Harimo mudasobwa n'imashini zidoda. Kandi mushatse mwakomeza mugakira mushonje mwishyu. Kuko uyu munsi wakora kanyeri 5 6 9 urwego kushonje ishyu. Kuko uyu munsi amafaranga 200 sinayo guha Serge ngakira nkuguriye akantu. Na amafaranga nzu wabunguriye. Adafite nta kintu amazi. Akuzuga ishyura 200 ukajya smart. Hari umuntu wambwiye ngo smartphone kuyibona ngo niho gushaka Minerval. Ibaze wowe kuba wabonye smartphone gutya yigenda ku mafaranga 200. Ibaze kubona laptop. Laptop zikuntu zisigaye zihenda. Laptop ya miliyoni hafi 5. Laptop ubuje zisigaye zihenda. Ukize amafaranga 300 yonyine. 300 ukaba wayitsindira.
urumva ubwo rero mureke uno munsi nubwo bivuze gutangira gushyiraho bya bihembo by'ibyo bibine bibiri byongereye mu biri mu laptop ni machine abarwe ba mbere baratombora barahamagarwa bazabitsinda machine imwe na donc zaje tarangwa igihembo kimwe muri bira bibiri wongiye machine ni imwe machine computer mudasobwa ni imwe ndetse ni machine doda ni imwe kumutse ejo kwa kane ngo ngwaziyongeramo izo machine none kwa mutse ejo kwa kane izo machine ntago zaba zirimo kwa zari mu miliyoni harimo miliyoni ya Minerval harimo amagara 5 harimo smart tv urikumva rero abatsinda bahamagarwa buri munsi kuri televiziyo y'u Rwanda RTV kuri Magic Sport TV kuri Magic FM kuri KC2 kuri Big Television Network kuri BTN urikumva mu gihe rero buri bikorwa biri nimugoro kuva ku isaha saa moya noneho muri weekend ni kuva ku isaha saa 11 nimero iri bahamagara ni iyihe nimero y'abagara abanyamahirwe kugira ngo batazakuyobya ni 0 7 4 0 0 4 4 5 0 7 4 2 4 4 5 hanyuma kandi ukamenya ko ibindi bisobanuro uhamagara 0 7 8 1 2 0 1 0 7 8 1 2 0 1 ubundi ugenda ubuzima bwa mwe na tsinda pe muhamagara kuri nimero hanyuma mutsinde hamwe na tsinda pe nawe wabye gukana gahunda yo gutsinda ari gahunda ya tsinda pe ubuzima bwawe bugari ibintu bikagenda neza cyane ubundi ibintu bikagenda neza cyane ugatangira umwaka neza ni mu mpera z'ukwezi kwa kabiri nibwo twe tuzatuma turafunga iyi gahunda urumva ko aracyaburi iminsi igera kuri 40 urumva ubwo urumva nuramuko tatsinze bazaturenganyara abantu bazaturenganya ntabwo byashoboka hamereka tuva ngo tujye muri NBA Milwaukee Bucks yatsindaga Toronto Raptors amanota 133-22 ekipe ya Denver Nuggets yatsindaga Portland Trail Blazers amanota 112-113 ni muri NBA birumvikana hanyuma Toronto Raptors yatsinzwe birumvikana yatsinzwe na Milwaukee Bucks 133-112 kabisa ni Denver Nuggets hanyuma Denver Nuggets yingi mureba kuri screen yatsinze Portland Trail Blazers 112-113 mugihe San Antonio Spurs yatsindaga Brooklyn Nets 93-98 mu gihe cy'u Los Angeles Clippers yatsindwaga na Philadelphia iyi Philadelphia dore umutaramo ni mu bakubiswe ubwo rero yatsindwaga 122-110 ya Los Angeles Clippers Philadelphia yatsinze Clippers 120 abanga batsinze sorry Philadelphia yatsinze 122-110 ya Los Angeles Clippers Serije dore ni Milwaukee Bucks ni ingi Serije wakoze cyane yego na wakoze cyane dushimire n'abafatanye ko turi kumwe barimo boost ko ni tuvuga gorilla games akaza sana juice akaza intra coffee so far it Rwanda form atara dodoma canal plus tsinda pe turi kumwe na RBC ubwo rero n'abandi mwese mwari mudukurikiye tubashimire cyane tuzasubire ku munsi wejo tuganira kuri sport no muri kuzaba bigezweho cyo gihe ariko kamenya ku isaha y'isaha 3 Serije arabaryamye mu ncamake zipfundikira amakuru y'isaha 3 nkuko nange napfundikiye ayijoro ryakeye ubwo rero reka tubashimire dushimire na Jeff Muzee Jeff ari kuwanga bw'ibyuma izindi gahunda za bitenizo zirakomeye meza mbabwira ngo ciao ciao.